Coco, vuga se, mbwira ahantu washyize biriya bintu ni hehe? Mbwira se. Vuga. Vuga se. Vuga. Iribagiza wambabariye ko ubizi ko mfite inzozi zo kujya muri Amerika guhera na kera, ndakwinginze, ndagusabye nk'umuvandimwe wanjye, wambabariye ukambwira aho ibyo bintu mwabikoze. Ngo ntabwo azi n'ukuri kw'Imana, ukanarahira n'Imana nongere. Vuga, vuga rero, vuga, vuga, vuga cyangwa nongere gukubita mu mugongo mbere hasi. Vuga se. Erega rurimo rurarira ruvuza induru. Vuga se. Ni kweli. Karibu, sorry. None se ibyo byageze bite? Reka remubwire. Uyu mukobwa uramureba. Uyu mukobwa ndakubwiye ngo umenye ibye. Nta nubwo wanamuweho n'amaso. Yamusigaho. Siko mwakica umuntu babafunganye. Ngaho ufite imbaraga, ngaho gishyira aha ngaha. Kishyira aha ngaha se. Ngaho haguruka wicare. Ana yanjye. Muhaguruke. Haguruka. Ihangane, ihangane. Kwigira shaka we. Rambika aho ngaho. Ariko nawe wishyuye udukora tubira kubise nitwo twagora nitwo twavuga ngo ni nitwo tumura isoko nibona aramugara. Ikindi reka rero nkubwire wumva gusa nakomanze ntimwanyumva, nakomanze cyane kubera urusaku numvaga, ndavuga ati kaze ndebe. Mba rero nkubwire cyusa, nimba twaraguhaye karibu hano unyumve, nimba twaraguhaye karibu hano ntabwo ari ukuza wipendekeza ngo tubone ko uri umuntu mwiza. Uri iki? Uyu ni imfura yanjye, uyu nguyu ni umukurikira. Wabyumvise? Afite amakosa yakoze. Haguruka ugende. Fevide! Arabasha kugenda se? Haguruka, arabizi nyine. Nibyo ari kwigira. Haguruka ugende. Haguruka ugende. Ariko mwamwihanganira, nari ndasabye rwose. Nyine haguruka ugende. Have. Have. Ntabwo bibasha. Arabuzwa n'iki? Haguruka. Ngo haguruka ugende, ngo haguruka ugende. Erega aramubonye atangiye kwigira kwineneka, kwigira gukuriye, nta n'isoni. Haguruka ugende, haguruka ugende. Arabishobora, reka nibyo ari kwigira. Muherekeze. Erega ntugire ikibazo, buriya mama ni kuri aratureba, nanjye rwose ni amakosa arankubita nkagira ntabwo ariyo wanjyanye. Nibyo nyine ni uguhana umwana ari byiza, ariko nta kiriya kibando nicyo kwica inzoka. Nicyo dukubitisha buri gihe mama, njyewe kandi njya mbikubwira. Mama iyo yarakaye byanga ushobora kumukomeretsa cyangwa akaba yatangira urugendo. Turakwakiriye. Ni iki kindi wumva wifuza cyangwa ni iki kikuzanye muri uyu mugoroba? Naje kubasuhuza. Yego cyane. Ngaho usigarana n'umukobwa wanjye muganira, mbese mwiriwe. Ngaho musigarane mube muganira, reka ndebe ibyo mu gikoni. Yego cyane rwose. Turamukuritse. Turaho. Niwe guhangayikisha biriya, nanjye ni kureba mama iyo nakoze n'amakosa. Noneho ngerageza ibaze na sentire ya papa. Aho kandi kamwe n'ibisibizo mama ararakara cyane ku bipimo. Ariko byazarangira yishe umuntu wese bamufunze, wowe barushaho kumukatira rega biriya bintu ashobora kumwica atabishaka. Ibyo ngibyo bikaba byatuma ubura umubyeyi. Nyine ni ukumuganiriza. Ni wowe ariko nkanjye se ari umushyitsi muri ubu. Nyine njyewe ugomba kumuganiriza ariko aradukubita umuntu wese yakoze ikosa nyine. Ariko noneho yari yakosheje. Ni iki ryatumye kuko amuhondagura kuriya? Usiko naheze inyuma y'urugi numva bakubita ngaho ibibando ngaho sinzi. Ariko ntabwo wavuga ikintu yakoze. Ibyo nkuriya nakomanze ntimwananyumva. Ubwo jya umusabira imbabazi kuko umuvandimwe. Uzi yakoze amakosa akomeye cyane, nawe yumvishije umwana wamwica. Ariko nyine wenda na mama mu buzima bwe nyine aradukubita pe bikabije. Na leta ntiyakaba ikora ibintu nka biriya, na leta ntiyabikora nka Ntabazongera. Basi njye nzamuganiza, nzanabibwira papa, kuko nanjye uziko yageze kunkubita, noneho papa agataha abona nashizemo umwuka neza neza, hamwe numvaga nyine ubuzima bwanze. Anyway, But meze neza. Yeah, meze neza, meze utetse. Meze neza nanjye. Waramumbwiye. Yego. Aho ngaho sore, genda uvanemo iyo mikenyero, niko nakubwiye. Mama, noneho bigenze gutya? Ndavuze ngo vanamo iyo mikenyero. Wari wanyereka ahandi twavuganye byose, wari wabinyereka. Vanamo iyo mikenyero, bivanemo none aha ngaha. Ntabwo ugomba kujya muri aya marushanwa ya nyuma, ntibibaho. Sima, wambabariye kuko uzi ko ari umunsi wa nyuma wo kwitora. Uratera andi mbabazi? Ndavuze ngo vanamo, ugende mu rugo, ugende uvanemo iyo myenda ahantu uri bujye. Mama, waciye inkoni zamba ko. Oya. Girira impuhwe nk'umubyeyi wanyu. Ndavuze ngo gira vuba vuba, gira vuba vuba se. Mama, wambabariye ko. Ntabwo biri bushoboke, nta hantu uri bujye. Genda uvanemo iyo mikenyero, gira vuba, yivanemo. Mama, ndakwinginze, noneho kuri iyi nshuro ngirira impuhwe. Nta mpuhwe nshobora kukugirira, nta na zimwe. Basi gerageza wibuke ikintu kimwe naba naragukoreye cyiza. Ni nk'ikihe? Guturuka uri mu nda yanjye wanteraga imigeri nkababara nkicara hasi. Guturuka uri mu nda yanjye sinasinziraga. Ntabwo nari nzi ubwenge. Guturuka uri mu nda yanjye naricaraga ugasanga umva nkaruka nkarwara ibiki ngwiki, ukananiza. Mumaze kuvuka rero noneho wararagurira, nkarara mpetse, nkarara ngize gute. Niki cyawe cyiza nibuka? Nta na kimwe pe, nta na kimwe. Nta bwenge nari mfite, nari agahinja. Noneho kugeza kuri iyi nshuro, kugeza ubu ngubu ukuze, nta na kimwe nkubonamo cyiza, nta na kimwe pe. Urumva nakubwiye ngo guturuka nkutwe kuva nasama inda yawe naraga nduka, nirirwaga nduka, untera imigeri yewe data we. Noneho utangiye kumera imisatsi mu nda, ikirungurira kikanyica, sindye sinye, narabaye gutya. Nta na kimwe cyawe rero nzi cyiza. Genda uvanemo iyo myenda, ntabwo uri kuntera isese, urantera isese. Mama, wagiye wibuke ko ndi imfura yawe, ndagukunda. Navuze ngo genda. Mama, Ayo marira yawe no kumbwira ntabwo biri butume ngira impuhwe. Genda, genda ubivanemo, nakubwiye ko. Ndakwinginze, ngirira impuhwe. Urashaka noneho ngo ukubite? Oya. Ngaho rero ugenda ujye gukuramo iyo myenda. Mama, bareka njya kwitoza. Jya kuvanamo iyo myenda cyangwa njye gukuriremo hano abantu bose baguseka. Mama, Vuba! Reka ngende, reka ngende. Gira vuba vuba. Reka ngende. Genda vuba vuba, ca hariya, ca hariya, ugende mu gikari. Genda ujya kuvanamo iyo myenda vuba, hano isoni. Mama, mbabarira. Navuze ngo iki? Nubwo uri gukomeza kuntesha umutwe, ndagukubita cyangwa ngo ukingirane mu nzu umunsi wose. Vuba! Basi mbwira icyo nkora. Hagarara hano se muri, hagarara se muri.